Mahoro mahoro kuri mwese kandi ikaze mu kiganiro cyo kuri uyu mugoroba. Nishimiye kongera kubana namwe kuri uyu mwanya narimo nsha muri message zanyu mbere gato yako ntangira zimwe na zimwe nyine nasusurutsa ndagira ngo nongere mbasuhuze mwese rero bo turi kumwe uyu munsi cyangwa se kuri uyu mugoroba. Bavandimwe nshuti za East Africa Daily, nongeye kubaha ikaze nanone. Bamwe muri mwe twari kumwe kuri Radio Iteme, abandi ntabwo twari kumwe, bikaba ndetse ari n'imwe mu mpamvu yatumye bimwe mu byo navuga kandi buze kongera no kubigarukaho. Bimwe mu byo turibuze kuganiraho rero ni uburyo EAC Regional Forces cyangwa ingabo za EAC zishobora kongerwa ukundi kwezi kumwe. Ndabizi Agnesi ibyirimo gutekereza cyangwa ibyirimo kuvuga, ukwezi kumwe ntarengwa. Nongere mvuge ngo ntarengwa, birashoboka ko bakongera ukwezi kumwe ntarengwa, ariko ibyo nabyo bikazaturuka kuri evaluation izakorwa n'abakuru b'ibihugu muri sommet tutaramenya umunsi izabera naho izabera. Ibi byavuye mu byo aba general bahuriye Kenya bavuze. Mu bindi ndibuze kugaruka ku ruzinduko rwa President Evariste Ndayishimiye bakunze kwita Neva, yagiriye i Kinshasa aho bakoze amasezerano na President Tshisekedi. Ayo masezerano akaba ari ibihugu byombi atari uko ari aya EAC. Muri aya masezerano, nyuma y'amasezerano nako ya gisirikare bakoze, hari amagambo akomeye yagiye avugwa. Ndibuze kugaruka ahangaha kuko aba ni abakuru b'ibihugu bahuye, amagambo avuze baba bafite ibisobanuro, abafite icyo ashatse kuvuga, kandi tukazongera tukazayasubiraho ikindi gihe. Kandi ndibuze kugaruka ho kuvugaho gatoya ni uburyo tutigeze tubona Kagame mu myaka 50 yo kwizihiza ubukwe cyangwa se mariage ya Museveni. Kuki atagiyeyo? Nuko atatumiwe cyangwa nuko yarimo yiyesura mu bakono no mu bangirikani ndetse no mu ngando? Gatabazi nyuma yo kumutuka no kumwandagaza, nawe ngo amakuru avuga ko barimo bakumukorera dosiye. Numbwire ngo ni iyi, numbwire ngo ni iyi, ariko ngo barimo baramukorera dosiye yo kumujyana mu rukiko, ndetse we na Kazora n'abandi benshi bataravugwa amazina harimo n'abasirikare. Agnesi wavuga guti uyu muntu n'ikibuno uramuvugaho iki JP? Ndagira ngo ngaruke ku by'ibinyamakuru mu Rwanda bitangiye kugenda bikwirakwiza hirya no hino ngo buriya muntu bagaragaje yuko akorerwa iyicwa rubozo, ngo n'iki gitumye ngo abayobozi b'amagereza bafunzwe aho ngaho ni ukugira ngo bongere bihe izina ryiza. Niko Kigali ikora, barashaka kongera kwiha izina ryiza, bavuge bati twamenye ko hakorerwa ibi none twabafunze. Ndashaka kubabwira ko iyo atari yo mpamvu. Ndabashyiraho akantu gatoya kagaragaza uko pozisiyo ya Tanzania ku kibazo cy'abatinganyi, naka audio navanye kuri aka video navanye kuri BBC, ntabwo ari yanjye ariko nifuje kugira ngo namwe nze kukabereka. Hagati ariko inkuru yacu nakwita ko iyo nkuru nyamukuru ni uburyo abayobozi begereye imipaka na Congo barimo kugenda birukanwa umusubizo. Byatangiriye Rutsiro, ndababwira mubyibuke neza narabivuze ahangaha. Bukeye abantu barambwira batoya ni amasoko n'ibindi, barambwira bati niba ari ibyo se kuki habitegeko atirukanwa? Ndavuga nti yenda nawe igihe nyacyo igihe nyigikwire nikigera bazamwirukana. Ntibibaye nta nubwo yanirukanwe wenyine, yirukanwe n'undi muyobozi undi w'akarere kari nabwo ku mupaka nabwo na Congo. Ibi rero ndabigarukaho mu nkuru yacu nyamukuru murebaho ibintu birimo kugana, nshuti za East Africa Daily. Mbere yuko njya mu idonido ry'ibi bintu by'urugendo rwa President Ndayishimiye i Kinshasa, hari ibintu bimwe ntari buze kugarukaho, nashaka no kugarukaho, birimo uriya munsi mukuru wa Museveni yizihiza imyaka 50 abana n'umugore we Janet. Yes,
ushobora kuvuga uti ntago twabonye abaperezida banaba ntitwabonye abaperezida banaba ariko mwebwe ndabizi ko muzi umubano wa kera wa Kagame na Perezida Museveni nk'umuntu warerewe hariya I Bugande akanamuparena wari kwibaza ko atari kubura muri biriya birori noneho si nibyo gusa ni nuko uretse no kuba yarahabaye nuko umuhungu wari nka best man wa Museveni General Kainerugaba Muhoozi yita Kagame ko ari uncle ushobora gusobanura gute ko uriya muntu atagaragaye hari ibi rero navuze ko ntawe bisubireho gusa nabonye hari abantu benshi harimo n'aba king abami bo muri Nigeria abami ba ubwoko bwa Yoruba ni bunini cyane muri Nigeria baje babwira ko baza kubwira ko yes anyese ti bari kuba best man exact man nkaho ari wari kuba ari hafi cyane aho hari ibyo yenda bizasobanuka mu gihe kindi ariko abo bami nabonye harimo na spiritual leader umuyobozi spiritual w'ubwo bwoko bw'abaruba yavuze ati Museveni nda ntahuri buge turagukeneye ntago nabwo ko ari ukumuragurira ariko yamaranye nawe umwanya yamwakiriye bafite n'ikintu ibintu bimeze nyine nka bya bindi gihanga n'igisagiye n'ibiki na amubwira ati ntaho uzajya Afurika iragukeneye bityo rero kenyera ahubwo ufate inkoni y'urugamba icyo bivuze ntabwo nkizi ariko ubwo bukwe bwarabaye imyaka 50 bongera barenuvera bati ndagukunda nzagukunda ntabwo nzaguharika bombi bavuga muri ayo magambo barangije bazamura ikirahure iyi nta nkuru ntitwayitindiraho ikintu cyangombwa kirimo nuko ubwo Bujindira atahagaragaye atigeze aboneka hariya mu by'ukuri ariwe muntu witwa Anko ariwe muntu witwa ko ari umuntu wahabaye igihe cyose yakuriye mu maso yabo ubwo bukwe yabubonye mbere cyangwa se ntiyabutashye ariko yarabonye iriya rero ntabwo jyewe nashoboye kubisobanukira reka mve kuri ibi bintu by'ubukwe kuko hari ibindi bibabaje byinshi cyane ibintu byagereza mwabonye ejo bundi amavideo acicika n'abavuga ko ngo abayobozi ba gereza mu Rwanda barafunze ngo bafunzwe ko kubera ko hari amavideo nako ngo hari ibintu byamenyekanye ko ngo muri gereza bakoreye icwa rwose ababivuga n'aba YouTuber ba Kigali bashaka kugira ngo berekane ku Rwanda rutajya rumenya nako guverinoma ya Kigali itajya imenya ibikorwa muri gereza mu byamagane mwivuye inyuma barashaka kugira ngo icyo kinyoma ari cyo tugenda tugurisha tugende tuvuga ko aho babimenyeye bafashe icyemezo kandi turabizi ko babizi ndetse ari babisankishyona cyangwa se ari babiha umugisha noneho kubera ko byagiye hanze barashaka kugira ngo batubeshye yuko batari basanzwe bazi ko bihari noneho ubwo aho babimenyeye bafashe icyemezo cyo gufunga abayobozi ba gereza murabizi ibihora bivugwa kuri ba cyuma Hassan Diedone kuri ba Karasira uburyo bafata aba bantu noneho nashatse kugira ngo mbereke yuko Kigali ari aba leta ya Kigali yacanganye iki muzambwire arabona kumaze kumenya ngo ikinyabupfura kuvuga leta ya Kigali ni ugucanganya ikirwa rwose ntabwo ari nuko njye mbona ahubwo tutabatuka bihagije cyangwa nta nubwo no kubatuka kubita amazina yabo bakwiriye muri iki kiganiro aba bantu nibo nshaka kuza kuvuga baravuga uyu ngo witwa Kayumba
bakanatanga urugero rw'uko ngo hari iyicwa rubozo ryakorewe uyu muntu rishobora kuba ngo ryarazamuye ikibazo. Ukuri ni uko ari ikinyoma cyambaye ubusa, ibyo ngibyo nabivuze ngitangira, ariko twebwe icyo tugomba gukora ni kugira ngo twidentifiye impamvu bashaka kuvuga ibi bintu, kuko izi torture iyo zigiye ahagaragara bikazikwirakwiza hirya no hino bakazibona. Abantu baha amafaranga gereza kandi benshi cyane, kandi gereza y'u Rwanda irakennye, nako ishobora abantu benshi ifunze ishobora gusurvivinga bije ya Leta ubwayo ntabwo ishobora kuyihaza kugira ngo ugaburire abantu bari hariya, amashanyarazi, maintenance y'amagereza n'ibindi. Ninaha birahenda cyane. Ariko inaha icyiza cyaho nubwo bihenda bafite n'amafaranga maintena izi za gereza. Yewe hari n'abantu benshi bagura n'abari hanze baratanze akayo k'amafaranga na Trump. Urugero rw'ejo bundi rworoshye ni urwa Trump. Trump araza kuburana ari hanze, araburana ari hanze atanze amafaranga n'iki? 200,000 by'amadolari. Uzi igihe ariya amafaranga azayasubirizwa? Urubanza rurangiye burundu. Rudy Giuliani, uriya bitaga America's mayor, uriya waga New York igihe cya 9/11, araburana ari hanze atanze 150,000. Kubera ko ayo mafaranga ntabwo ari bwicare, bazayamo umunsi avuze ngo ndaje kuyaka barayamo ako kanya. Le même jour, umunsi uwo munsi. Ariko ni amafaranga fite yendi ibindi bintu byo bya maintenance ibindi byose ishobora kuba, kuko abantu baguma baza muri gereza buri gihe bagatanga n'ayo mafaranga, ntabwo bazira rimwe. Sinzi ko ari ubwo buryo bayakoresha, ariko niko ndakeka ko, kuko amafaranga arimo ni menshi cyane y'abantu b'abantu bari hanze bagombye kuba bafunzwe bagatanga izo cash. Hari ibintu bimwe na bimwe ntekereza ko yes bayabika, ariko bakaba bashobora kuyakoresha ibindi mu gihe uyu muntu ataraburana barangira. Ariko niba avuze ngo uyu munsi ngo dismissed bamusubiza amafaranga ye, kubera ko hari abandi nabo baba yatanze. Anyways, i Rwanda rero nabivugiye ko bafite ubukene amafaranga kera, minisiteri y'ubutabera niko yitwa, ariko ubundi ni extension ya polisi y'u Rwanda, yafashwaga n'Ababiligi kugira ngo ishobore kubaho. Amamodoka byose, maintenance y'inkiko, yenda n'amashanyarazi birashoboka. Kubera rero icyo kintu cy'ubufasha bavana mu bihugu bitandukanye, baratinya kuvuga yuko ibi bintu babikora, bagomba gutangira gushakisha uburyo bwo kwisobanura bakoresheje ibyo gufunga abantu ngo bakayumba n'abandi bintu badafite mu by'ukuri aho bahuriye na yenda of course bafite aho bahuriye kubera ko n'abakoze hinuke abo bantu, ariko aho ordre zituruka, aho ordre yo gukotortira abantu zituruka ni bukuru. Kuko cya mbere abantu bababazaniye ngo babafunge, iyo babafunze ubundi nta handi hantu bakongeye guhurira nabo no kumenya niba batorotse batatorotse barya bageze gute. Ibi byatorotire kugira ngo umve gereza na yongera gutorotira abantu ubwabo abayobozi abategetsi. Ni ukubera bafite order abaturutse bukuru kuba bafunze, ntabwo ari aba ba nyiri gereza. Akaba ari nayo mpamvu nashyize iyi foto y'uyu mu ministre, uyu wari umuyobozi wa gereza ariko akaba yarabaye ministre wa defense. Yabaye Kigali, Leta ya Kigali idafite uruhare mu gutorotira abanyururu. Uyu mugabo ntabwo yarabahaye umwanya uhenze cyane, ntabwo yaramuhaye umwanya ukomeye cyane uhembwa menshi cyane, ahubwo bagombye kuba bamaze kumwirukana banamusabye kwegura. Uyu yari toto ugereranyije n'uyu. Uyu baramushimiye kuko yabakandaga kimwe n'aba bose, arangije abajyana bamujyana nako muri Minadef baramugororera. Ni gute wavuga ngo bafunze uyu bakamupromotinga? No, aba bafunzwe kubera ko babwiye ati nyinyi wajinga. Kubera iki aya mafoto yasohotse? Iyo mubona yabaye gutya ahubwo mukamwica
ntibizigere bimenyekana. Ibu nicyo bazize bafungiwe icyo ngicyo ntabwo bafungiwe ko batorotse uyu muntu kuko uyu nguyu yabaye promoted bamuhaye bamugore bamushyize mu myanya yo hejuru cyane kandi muri iyo periyode imwe ntabwo bari buze kumweguza uyu rero we ni ugiye gusa nk'aho ari ukwerekana ko hari ikintu cyitwa accountability ariko ukuri ni uko ntabwo ikibazo ari uko batorotira abantu kuko ibyo nibyo baba bafite uburenganzira bafite ububasha bwo kubikora kandi babihera uburenganzira ikibazo gihari ni uko batorotira abantu bagasiga trace bagasiga ibimenyetso ngiyo impamvu yatumye bafunga bakayumba ariko ntibakaba uyuwe afite iyo myanya ikomeye kandi ahembwa kayabo k'amafaranga menshi cyane kubera ko icyo kibazo ntabwo kireba Leta y'u Rwanda ntabwo ari icyo kibazo ifite cyo gutorotira ahubwo umukozi mwiza aratorotira mu Rwanda ariko ntibashaka ko asiga trace uramutse usanze ushobora gusiga trace byaba byiza ahubwo ko n'uwo muntu ava ku isi bo nicyo kintu yabazize bazize ko basize ibimenyetso so ntimwumve rero bavuga ngo ni iyo mpamvu barashaka kugira ngo amahanga atabahagarikira imfashanyo zo muri gereza nta kindi ubukene buri hariya nahoze nshatinga n'umuntu arambwira ati yarari muri Dubai ariko yaravuye i Kigali aravuga ati ahangaha ubukene buranuma yanyandikire kazese mu butumwa banyandikiye yenda bari i Kigali mushobora kuverifiya namwe aravuga ati ifaranga idolari nako ryahise rizamuka haragenda idolari rimwe ryari riri ku 1,230 tekereza ayo mafaranga uko angana 1,230 idolari rimwe so warangiza bakumva hari ibibazo nk'ibi ngibi ugatekereza ko bashobora kwihangana bazi ko bashobora kuba bagiye kuyatama ntabwo bikunda ibi rero byose ni ukugira ngo barebe ko basova situation yabo hanyuma rero pole sana Kiago muraramo ni indwara y'inkoko wabaye iki urashaka kuvuga gripe yes iki ni igihe cyayo ubwo niyo washaka kuvuga iki ni igihe cyayo ni igihe cyo mu kwezi muri kwezi kwa cyenda ibikirere kigiye guhinduka nanjye ndabifite ahangaha Kiago nywa amazi ashyushye shyiremo indimu n'ubuki ugende usomaho gake gake njyewe ntabwo ndabikora ariko ufite nywa amazi ashyushye ukomeze uyanywe n'indimu nanjye ndabyumva ko bigiye kuza cyakora bitumye nanjye nsomaho kuri utu tuzi noneho rero ibi by'ubukene bugiye kwiza ntabwo ari uyu munsi nta nubwo biri bushire bigiye kugenda byiyungikanya mwega muri Kigali mukomeze kuduha amakuru bigiye kugenda byiyungikanya ndakurahiye survival ya Kagame n'iyi manda ya 2024 ntushaka uyirekure kuko ntabwo mvuga ngo uzayibana ariko ndavuga nushaka izo ambition uzigumishe hasi kugira ngo yenda hari iyo presio igabanuke sino ibyawe byo ntabwo bizasa neza na buhoro kandi ibintu byose mvuga bimwe na byinshi mbameze nkuragura kandi bikaba ariko yenda natwe tutasa na tutakibyibuka nahoze ndeba reka nze ngaruke kuri iyi nkuru ya Kinshasa kuko niyo yari ikubiyemo n'ibintu by'ingabo za EAC manda yayo murabizi ko izarangira tariki 8 z'ukwezi kwa cyenda ni byumweru bibiri bisigaye nabyo nta nubwo binagera neza ni byumwe ni minsi 10 izi ngabo abakongomani ntabwo bashaka ko ziguma hari noneho uyu munsi perezida Ndayishimiye yakoreye urugendo rwe i Kinshasa
timing cyangwa se kugira ngo akore urugendo ihari y'Kinshasa uyu munsi ntabwo ari coincidence. Hari icyo kintu cy'uko manda ya EAC ya Nakuya Aircraft igiye kurangira kandi hagomba umurongo w'ibyo w'ikizakorwa nyuma yaho. Cyo ni kimwe. Ingabo za ba chef d'état major ba EAC baherutse guhurira muri Kenya mu cyumweru gishize. Yes, muri cyumweru gishize hani muri weekend. Nta nubwo nigeze mbikoraho ikiganiro kubera ko nta tangazo nigeze numva, ariko evaluation y'imirimo ya aircraft niyo yari irimo iganirwaho. Bimwe mu byavuzwe bavuganyeho cyangwa byavuzwe byatangajwe na president Ndayishimiye nuko bavuganye ko abakuru ingabo bavuze ko bagomba kwevaluwa noneho ukwezi ntarengwa deadline ukwezi. Noneho ukwezi ni kurangira bagikeneye yuko haba za operation yenda M23 itubahirije ibyo isabwa birimo kantoni mahari ya Rumangabo, abakuru b'ingabo nako bakuru bihugu amusaro abakuru b'ingabo abakuru bihugu chef d'etat bazahurira ahantu hatavuzwe muri somme itavuzwe itariki noneho bafate decision kandi ko decision nta yindi izaba ari ikompora ari urusasu. Ibyo bintu byavuzwe ndabizi abantu benshi muri mwebwe maze kuvuga muti ibintu nibyo kugenda bashimashima Kagame mugongo nanjye niko nabivuga, ariko ndagira ngo mbabwire bimwe mu byavugiwe muri ya press conference iba ngombwa tuzayigarukaho, ariko ibyavugiwemo by'ingenzi nshaka ko abakunzi b'igicano bamenya n'ibi bikurikira. Icya mbere maze kukivuga ni kiyo manda igihe izarangirira la tariki 8/9, ariko yuko nibirangiye hari kuva inama yabaye kuba ingabo ibereye Nairobi batanze igihe cy'ukwezi ntarengwa kugira ngo ibyo basabye mventura byose ibe yabishyize ahagaragara. Iyo ni development nshyashya yavuye muri ya buyobozi bw'ingabo cyangwa muri ya coordination cyangwa iriya nama y'ingabo yabereye I Nairobi. Muri press conference mu kiganiro n'abanyamakuru President Ndayishimiye yagiranye na President Tshisekedi bavuze yuko ntabwo bigeze barya iminwa ku bijyanye fukose Tshisekedi yo murabizi kandi kuko birakwiriye n'igihugu cye, ariko President Ndayishimiye bwa mbere njyewe ndongeye mbisubiremo ni bwa mbere nibwo bwa mbere numvise arimo atunga urutoki u Rwanda anavuga ati ibyo muvuga sinzi ibyari byo rimwe na rimwe hari ibyo bavuga sinumve n'ibyari byo kubera imyitwarire y'u Rwanda yayinenze pe haba mu magambo gukonda na Congo kuri FDL kugeza cya FDLR ndetse n'umutwe bahagarariye yawuvuze M23 ubundi mu Rwanda yivuze M23 nibo butunze urutoki. Navuze kare mu kigano nari ndimo kuri Radio Temeko ejo mu gitondo Levine ndaza kugaruka kuri iyo komateri yawe. Ejo mu gitondo baraza kubyuka bandika baraza kubyuka bavuga bamagana ibyakozwe na President Ndayishimiye. Yakoze commentaire itari bujye ryohera matwi ya Kagame deje usanzwe nawe ari mu bihe bikomeye cyane. Kumva Ndayishimiye na President Tshisekedi bomba wa president bombi bavuga bati M23 niyo kuraswa. Abantu bose ndivuga amagambo ya President Ndayishimiye bose imitwe yose yubahirije ibyisabwa yubahirije ibyo twayisabye, abatarubahirije ibyo twabasabye ni M23 yonyine kandi hakabuza
izakubitwa imboko igihe cyayo kigiye kugera kandi ko atari kera. Kindi bavuze ni ku myitwarire ya Uganda, ntago bigeze bavuga izina Uganda, ariko bavuze ngo birababaje. Perezida Tshisekedi yavuze ngo se inacceptable, ntabwo ari ibintu byo kwihanganira kubona hari abantu bo muri EAC aribo donc EAC EAC RAF cyangwa Region Forces bashobora gutuma M23 ikomeza gusoresha bahari babibona, bati ibyo bintu ni totalement inacceptable. Uwo ni Perezida Tshisekedi yavugaga, kandi abo yavugaga ndabizi ko ari Uganda, kubera ko ahantu basoresha M23 ni Bunagana, niho hantu bakoresha iriya misoro. Yes, bafite utundi tubariyeri hirya no hino, ariko Bunagana hari imisoro neza neza, ni umujyi wihari. Ibi bintu byatumye Perezida Ndayishimiye ajya hariya ni nko kugenda kwinginga, tubabarire duhe shansi yanjye. Ikindi cya kabiri cyangwa cya gatatu nuko u Burundi bwo bwavuze ati ndabizi Perezida Tshisekedi ashobora guhita avuga ati no, abantu ba EAC bya manda ya birarangiye nibave mu gihugu. Nibava mu gihugu twege turashaka gusiga. Yanashimye ndetse myitwarire ya contingent rwose yayishimye cyane y'u Burundi, yuko ugeranyije n'izindi ngabo za EAC ikora neza cyane, ikora akazi kayo. Perezida Ndayishimiye nawe yaje kwiteganyiriza, ariko hari ijambo yavuze riri strong, rikomeye, kandi nibaza ko ibyo bintu ari ibintu byari biturutse ku bintu baganiriye. Yabwiye Perezida Tshisekedi, nako yabwiye abanyamakuru bamaze bavuga ati twebwe turi support, turi abantu baje gufasha, ntabwo ari twebwe tuzabanza. Turashaka ko abasirikare ba Kinshasa bo babanza natwe tukabafasha. Turashaka ngo yavuze ngo bakore ngo anava. Mwibuke yuko mbere iyo mvugo ntabwo yavugwaga, iyo mvugo yo kuvuga ngo bajye anava ngo bakore niba ari yanava ntabwo byavugwa. Bagwa baravuga ati mwitonde ikibazo tugikemure, mwitonde turakora akazi kacu. Nakunze intervention, ntabwo nakunze jyewe Perezida Evariste ibyo yavuze, kuko buri muntu wese arabizi, ntabwo ushobora kuvuga ngo nibo bazagenda kurwana ngo bameneke amaraso abandi bicaye muri headquarter inyuma iyo ngiyo, ntabwo bizakunda. Ariko nibura kugera kuri etape bavuga bati ngo mugende mujye imbere mukubite urusasu, nihagire ubagarukana natwe turahari. Ibyo birakwiriye gushyigikirwa, ndetse nabyo binakwiriye. Rya ni ijambo ryiza cyane kuri gihe, kuko mbere nta no guhanavuga ko bagomba kurwana, bavuga bati mutangire mwebwe mujye imbere, ahasigaye natwe dukore. Of course barabivuga kubera ko ubu hari icyahindutse, yenda bafite abasirikare bashobora no kujya n'iyo anava barahari, mbere ntabwo ibyo byari bihari. Operation zakorwa n'iyitwa Sokola na za Sukoi, abandi bajyaga kuri front line. Ubu rero byarahindutse, hari ku rwego rwa formation, haba ku rwego rwa effective, abasirikare barahari. Perezida Ndayishimiye yasezeraniye mugenzi aramubwira ati yes, turi tayari kubafasha. Nongere mbisubiremo, yavuze ati iyi myitwarire y'u Rwanda, minimum magambo yenda ko ntabwo yavuze imyitwarire, yavuze ati hari n'ibyo ntajya numva iyo u Rwanda ruvuga ABCD, baba bashaka kuvuga iki. That was beautiful, byiza cyane. Sinjye mbisobanukiye u Rwanda ruvuga ngo mwebwe Congo nimukore ibinyibi bya FDLR n'ibindi, ko ari inshingano zacu twese
niba atari ububandi icyo ntiyakivuze n'injyo kivuze niba atari uburyarya n'ububandi ibi byo kuvuga ngo Kongo ngo ntifata inshingano ngo zo kurwanya FDLR no nicyo cyabazanye nka yase mwese none niba mudakora imirimo yanyu nka yase kuki utunga urutoki Kongo ariko iburya bivuze nicyo cyashimisha avuga ati niyo mpamvu ntajya nshobora kubumva iyo bavuze gutya that was beautiful ikindi cyakabiri nuko president ndayishimiye ibyo yabivuze ndavuga ngo cyakabiri ariko urumva n'iki cyagatanu yabivuze ejo bundi de samedi yari yatanze discours ku bintu by'imbonerakure naramwumvise akora ku bintu by'imbonerakure avuga ati abantu bashaka gutembagaza intwaro abantu bari muri 2016 naramwumvise muri 16 harimo abantu bavuye hanze baro bashaka gukorana n'abantu barimo imbere mu gihugu bashaka gutembagaza intwaro imbonerakure zarahagaze zarahagaze ziza zidefenda patrie kugeza uyu munsi basova situation yari itangiye kuba kao biriya rero ni hahandi bavuga ngo kubivuga muri discours kuri ya president Ndayishimiye yabivuga abwira imbere na kure ntabwo ari uko Kigali tumvise ko ariyo yabwirwaga Kigali yabyumvise ko ninde wari ugiye gutembagaza intwaro ninde warwanye na ninde warwanye na n'imbonerakure ndazi ko mwibuka neza indirimbo yari famous yewe n'imbonerakure barimbaga mu rwego rwa Kigali bati tuzobamesa Kagame nawe muziku ntiyashubije bamaze kumbwira ngo bazobamesa yaratangiye aravuga ati ndaribwa sinzi umunyakuri yabwiye banza kwana ndiyo ndashaka kubategura aka segment bose nkabushyira hamwe ariko mu byibuke neza ntabwo rero president never ibyo avuga ni nko kubabwira ati ntitwibagiwe ibyabaye donc ibyo kuba imbonerakure munsi wo kubyibuka wabaye samedi agatanga discours avuga ukuntu imbonerakure zakoze akazi imbonerakure akaba ari abanzi ba Kagame mu rwego rwo hejuru kubera ukuntu bamuvanye umugati mu kanwa bamuvanye amata mu kanwa avuga ati ngiye guhindura ubutegetsi bundi mbone puppets nzajya nkorera mu byaramunaniye kirage uyu munsi bamucyuri ejo bundi baramucyuri birakomeza bijya i Kinshasa kare ku iteme nahoze mbivuga ni murebe ibihugu president Ndayishimiye amaze kujyamo kuva yafata ubutegetsi bifatanye bihanye imbibi n'u Rwanda Uganda ni mu hantu hambere yasuye niba riri mwese mbyibuka ariko yagiyeyo Tanzania birumvikana Congo manari kabiri na Kenya yagiyeyo ariko ibya Kenya ho ntibahanye imbibi reka ni kujya no mu bya Kenya byirengagiza musobanura gute ku igihugu bavuga ururimi rumwe badakeneye n'umu interprete ujya gusimura honyine ariko hantu ataragera Kinshasa hashobora kuba agiye kuba ari ubwa kabiri Tanzania yenda kabiri Uganda kabiri cyangwa rimwe Congo niyo Kinshasa Kenya ubwo ni nashaka kuvuga u Rwanda ntarajyayo kandi hari efforts zagiye zikorwa na bariya bashingiro ambasada bari mu Nyakarundi bariya bahuriye za Bugesera hehe murabizi iyo mitwe nta kuntu batakoze ibishoboka byose ariko iyo ubu president uriho mu Burundi niwe ari minentaire
kiriya gihe u Rwanda rwarimo rutera ibibazo. Nubwo agerageza gushaka solution, gushaka inzira isa nk'aho iri soft approach, ariko ukuri kose arakuzi. Ariko nashimye gusa ko ntashobora kuvuga discours akavuga ati yeah, turabizi byose. Iyi Kinshasa yo yariri specifically ku kintu cya M23 na EAC. Mu bibazo babaje baza ati se EAC ni Congo nirwana, EAC muzaba mwiteguye gufasha, Congo FARDC. Of course support yabo rwose 100%. Ikindi yavuze ati abandi bose batanze bashize hasi intwaro, umuntu umwe gusa w'agasomborotso n'umwe ni M23 niyo yonyine yanze. Ariko nayo muri some tugomba kuvuga ngo deadline. Nabikunze wabonye ko asa nkaho ari tayari kuzabwira Kagame akavuga ati twaragerageje ntacyo tutakoze, ariko Sefini nicyo cyamujyanye i Kinshasa. Amasezerano ya gisirikare yakoze wose ibaye, nta kindi nuko ingabo z'u Burundi zizavanamo ingofero za EAC zihite zambara ingofero za bere z'i Burundi. Hariya mpora mbibabwira ko nta yindi nzira ihari n'imwe uretse inzira y'intambara. Nta yindi nzira ihari, nta yindi way out, nta bundi buryo buhari solution yindi ihari. Kuko Kagame arabibara, nabibabwiye ni afite ikibazo kindi cy'Abatutsi bariya yashoye mu ntambara zo muri Congo, atangiye no gusenyera mu gihugu bwaho. Ibyo byose ni umusaraba yikoreye nk'igisahu cy'inzuki kiri ku mutwe gishobora kumeneka igihe icyo ari cyo cyose kigahita kimurya umutwe wose. Ibyo byose arabizi, cyangwa se wishyireho umuntu wikoreye amazi ashyushye, se wavuze ngo ni gukina n'amakara. Amazi yatogose mu isashi ishobora gutoboka any moment. Niwe utwigisha ibyo Binyarwanda, nawe nibyo bishobora kuba bigiye kumuha. Reka ne gutinda gusobanura ibizaba kuko biri mu nzira kandi biragaragara ko ariho birimo byerekeye, ndetse n'ibimenyetso byose birabitwereka. Izo ngorane afite muri abo Batutsi bo yohereje muri Congo akaba avuga ati ese abanda batahana gute, babwire ngo iki? Ibyo byaranze twarabivugaga umugani wa cya kirage ngo mbibuba ko ubugiye kizagera ukavuga uti cire ncira karyoshye mire mire bishyushye cyangwa bitwika. Ibyo rero niho Kagame ageze uyu munsi. Ariko kubera ko azi ko bigenda byototera ubutegetsi bwe, arabizi ko aravuga ati kinda kirangiza, bavuga ati ariko amatora yawe ugomba gushaka abandi bantu nuko ugafungura urubuga politiki. Ibyo byose Kagame arabizi, niyo mpamvu arimo akora ibintu bimeze nk'ubwiyeho. Sinzi baramushuka bari inyuma ye niba ari makuru, ariko nawe ntabwo mbona ibyo bigenda neza ku buryo yavuga ngo yabonye umwariye uzamukiza. Hagati aho mu gihe ibyo byose birimo kuba ari ibyiza ingabo za EAC, ari iyi potential, ibintu bishobora kuza bikaba bishobora kuba bigiye guturika mu karere, harimo iki kintu cy'abayobozi mu nzego nako mu buce butandukanye bufashe aho Congo ihanye imbibi n'u Rwanda. Nagira ngo mbasubize inyuma gatoya, ntabwo nashatse itariki ko si ngombwa. Mwibuke igihe Rutsiro yeguraga injyanama yose ya Rutsiro bakavuga ngo bayivanye mu buyobozi ngo bayirukanye, bakajyana umuntu wahoze ari directeur muri Minaloc i Kigali banze ariko basigaye bayita
akaba ari ujya kuba meya. Njyewe navuze ko ahantu hose hegereye biriya bice bya Congo yuko hazabaho administration za gisirikare cyangwa se biriya bya Kadashik. Munara branchalenginga bamwe muri mwe muravuga muti byabaye ari ibyo se habitegeko guverner wa Gisenyi wabona ko w'intara kuki we badashobora kumukuraho. Narababwiye ni nawe azagenda niko bintu nanagenda ahubwo muzamenye ku bintu biriho byegereza. Ushobora kuvuga uti ni coincidence kimuhagiye ntawe gihuriye n'ibyo wavuze. Yes, birashoboka ariko byabaye uko nabivuze byabaye. Musubire inyuma mu kiganiro ni igihe Rutsiro yavaga injyanama yose bayirukana uvuga ko ari ibijyanye n'umutekano wo muri Congo. Ntabwo byagarukiye aho gusa ariko birukanye n'undi rekanze nkwereke birikanye n'undi muri n'ubundi kundi mupaka. Ntabwo kandi birangiriye ahangaha, by the way, mutagira ngo yenda birangiriye ahangaha. Ni wari meya wa Nyamasheke ngo njyanama niyo yamwirukanye. N'izi njyanama nazo bazagenda bazisa kubera iyi mpamvu mwega mutazi hari ahantu n'ahantu bashaka kuhanyuza ibikorwa bya gisirikare ariko bakabikora mu buryo badashaka ko haba imbogamizi izo arizo zose. Niko bimeze. Aba baguverineri batuye hariya uretse kuba ntabwo nzi ko hari abasigaye w'Iburengerazuba bavuyeho deja. Iburengerazuba bahoze bayinsobanurira isigaye yari icyitwaga Kibuye. Irakizwa Kibuye, by the way. Kagame na FPR bayivanye iryo zina ariko donc reka nzi mbabwire mwebwe muri ibyo muri langage cyangwa se mu buryo mwumva Kibuye, Gisenyi na Cyangugu aho hantu hose habaye intara imwe. Aho rero niho uyu muguverineri ayobora kandi aho hantu hose bundi kuva na kera niho hantu banyuza ibikoresho bya gisirikare, niho hantu bashaka gupozisiyona ibintu byabo birinda icyo kintu cyo bise ko ari umutekano mukeya biteye uva muri Congo. Ntabwo ari aba gusa, nawe ni njyanama ya Rutsiro yose yaragiye bazana abandi. Ni ukuvuga ngo n'uyu munsi kuko ntabwo bashaka ikintu kigomba kuzajya kibangamira administration yabo. Ejo bundi mwabonye ukuntu bafashe biriya bintu byo muri Rura bagenda babikubita ngo kwa Rubingisi. Buriya Rubingisi agiye gufungwa, ushobora kuba ariyo mpamvu bahise babimo. Buriya ashobora kuba ariyo bototera bavuga bati igihe cye kirageze reka nzi tuzamufunge. Nubwo bagiye kumuha uriya musaraba bahita baramuzirika. So ibi byaha bitegeko nta uravuga icyo yazize. Njyewe ndiho ndababwira ziriya analize nakoze mbere yuko biba, nkababwira ko azagenda n'ubundi akaba aragiye. Nigeze kubabwira uwigeze ampamagara ari Kigali avuga ati n'ibindi utatubwiye bitubwire kuko ibyo wavuze byose birasa naho bigenda biba. Icyo gihe nari navuze arashize igihe kinini cyane mvuze ibintu bya ntamoranye n'abandi ndetse bisa nabyo ariko barumva ko bidashobora kuba mu gihe tubibona. Abitegeko rero nawe yavuye mu kibuga, njyanama zindi nazo ngo zirukana ba Nyamasheke. Urumva ko ubu ntabwo turamenya administration yose abantu bagiye kuyiha, ariko abo bazayiha bose n'abazabakorana na Nkubito, abo Nkubito ubwe akorana nabo mu buryo bworoshye, mu buryo ategeka, mu bantu badashobora kumuhagarara imbere cyangwa bamubwire ngo ariko amategeko ateganya ibi cyangwa se ibyo twatorewe n'ibi n'ibi n'ibi. Abo nibo bagiye gusigara bakorana na mwose iyo bakorana nibo bagiye gusigarana abona ko basikorana Nkubito neza batamuteza ingorane. Abo nibo bagiye kujya muri
abo nibo bagiye kujya mu buyobozi. Abantu bose abasiviliyani bayobozi bagisivili bari kuri iyi mipaka n'abandi bazagenda n'abataragenda bazagenda uretse ko sinzi ko hari abasigaye nasigaye abandi bose bazaba babarangije ni administration ya gisirikare ni wagira ngo niho mu Rwanda hagiye kuba nabo kiriya kintu cya état de siège ibi rero mu bitega amaso ariko bavandimwe nshuti z'u Rwanda n'abanyarwanda bari mu gihugu imbere ikigiye kuba iwacu kigiye kuba mu Rwanda ntabwo ari cyiza nubwo bigenda biseta ibirenge ariko biri mu nzira biraseta ibirenge ariko biri mu nzira reka rero nyanababwiye ko ndibuze kubashyiraho akantu ka Madame President Samia Suluhu Hassan akora abwira abantu by'ubutinganyi ndaza kubasobanurira mu kanya rekanze wanze mu byiyumvire namwe asa naho avuga bimwe nk'ibya President Museveni ariko ntabwo nababeshya ngo nzigiye byabereye iyi ni BBC ni video ya BBC ariko rekanze nyibasangize mu byumve unakwenda kwenye mkutano analetwa mtu ndio anakuja kufungua mkutano mwanamme anakuja jamani hamjambo ndio haya karibuni tunafurahi kuwa na nyie na nini lakini mimi sikuja peke yangu nimekuja na mume wangu ngoja ni muintroduce mume wangu mwanamme au anakuja mwanamke na sasa nimekuja na mke wangu au nimekuja na mume wangu mwanamke lakini wanatufanyia makusudi ili tuizoe ile hali wanapo penetrate huku kwetu kuja kutuharibia tuone ah si ya kawaida ndugu zangu si ya kawaida nyie wote hapa waumini madhehebu moja au nyingine dini moja au nyingine wote waumini haya mambo yanakatazwa kwenye vitabu vyetu lakini waafrika tuna utamaduni wetu kwa hiyo kazi yenu ni kulinda vijana wetu kustick kwenye tamaduni zetu Ha rero aha ni cya kibazo cy'abatinganyi aho Perezida Samia Suluhu Hassan arasa nkaho nawe afite position nk'iya Perezida Museveni aravuga ati kuba tumva igiswahili atugira utya ukajya mu manama noneho hakaza umuntu n'umukobwa cyangwa umugore ati ndashaka mbese akakointrodusa kaguha karibu yarangiza akavuga ati ariko ndashaka ko nkwereka umugore wanjye ati kandi uyu nawe yari umugore atakaza akakwereka umugore ati cyangwa umugabo akaza ati ngwino ndashaka kukointrodusa ku mugabo wanjye ati nawe akazana umugabo kandi ntari umugabo ati rero ati ibintu baba babikora ati babigendere kugira ngo tubimenyere turabikora bigende bagira ngo tubimenyere ngo tutangiye cyo tuvuga ngo ariko se ngo ntisi bisanzwe ati no ati ntabwo ari ibisanzwe ati mwesanga ati no mu bitabo musengeramo cyangwa se byanditsemo amasomo za mukoresha ati ibintu murabizi ko bira ntabwo ariko bivuga cyangwa se biba byemerewe ati rero arabwira ati ntitubyemere abanyafurika dufite umuco wacu tugume ku muco wacu dukomere ku muco wacu ndagira ngo mbahe akandi kantu kamwe naguyeho agwaho ntabwo nibuka neza niba nakavanye kwa gitifu se batware cyangwa niba ari ahandi ariko aho nagakuye hose namwe mumbwire ko mukibuka n'icyo mugatekerezaho Perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba ageze mu kibuga cy'umupira cya Kano akaba ageze i Nyamasheke nayibonye Nyamasheke aho ngaho birukanye abantu mureke mwongere murebe mwongere niba mwibuka iyi video
perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba ageze mu kibuga cy'umupira cya Kano akaba ageze inyamasheke. Oh boy, oh lord, oh lord, oh lord. Okay, mbonye buryo ngira nini perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba mwitegereze icyo cyubahiro mwukagira Imana. Mwitegereze uwo ni ministre, ministre w'igihugu. Hari Kagame yirata nk'iki? Kagame ngo ntabwo yakwegerwa n'umuministre. Eh? Wow. Ashobora kumugera iruhande. Agasuzuguzwa mukuru ya rwego. By the way, iyo batangiye gukora ibintu nk'ibi, baba bizi position mufiteho. Hmm? Buriya bagenda yabwiye ati cya kigo ry'ingo ni gatabazi bla bla bla, ntabwo mushobora kumukurura ishati kuriya Kagame mufite opinion favorable. Nope. Ariko kubera ko babizi buriya wirisifiko wirafata icyo mbakubwiye ati cyo kiginga mu giragira bate ngo mukuru mufate simukurure gahitamo kurura gashyira hariya. Ariko reba uburyo uyu ngo ni ministre s'il vous plaît, arwaza mbwira ati Kagame ati diba umuntu utagira isoni akavuga ngo ngo gatabazi ni igisambo, ati niba abana n'ibisambo gusa aribyo ayoboye we ubwo nuba ngo niwe chef le bandi w'amabandi. Ageze mu kibuga cy'umupira cya Kano akaba ageze inyamasheke. Ariko na abasirikare ba Kagame n'abashenzi sana, ministre vraiment ministre bahurira mu nama ya cabinet buri gihe, mu nama y'abaministre buri wakangahe buri gihe. Unbelievable. Perezida wa Repubulika. Ngibyo. Mubyirebere namwe murebe igihugu twagushisha neza. Repubulika Paul Kagame akaba ageze. Ariko akagabo karira. Harya ngo ubwo bamubonye mwikimwe akagira Imana. Ni igiki baba proteje hariya? Bavuga ngo eh? Aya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 y
Sorry. Anyways. Kanze. Ariko. Kagame, ufata ministre wawe, ministre wawe, ukiri mu nshingano, uri iruhande rwawe, ukavuga uti, sinshaka ko anyege. Ariko, mumbwire namwe, s'il vous plaît. Ukafata ministre ministre ariko kuki banyarwanda kuki ibintu nk'ibi ngibi tubifata a la légère kubera iki tubigira ibintu byoroshye cyane iki kintu kikaba nk'iki ariko yaragiye ajya kuri sinzi nk'abantu mwe mugiye mubibona nkoresha umwase nyabyiringira cyane ngira ni bya dry eye kenshi nshyiramo na eye drops ariko hari igihe byanze nyine kubera yenda n'urumuri so ntabwo ari ibintu ariko byo kujyana mu bitaro ni kugira gusa ngo mwumve igihe mbikoze mu byumve gusa type umva narasomye ibintu byinshi buriya niyo mpamvu urumuri sinzi icyo mwege mubitekerezaho ariko mufite opinion kuri ibyo bintu mumbwire s'il vous plaît ministre mubana muri cabinet akajya hariya mumwe muri kumwe muri cabinet ukaba muriho ari we muntu uri gukwereka agiye kukubwira situation iri mu karere cyangwa se kubwira ku briefing warangiza ukagenda umeze kuri ukagenda umugira ngo ni nkaho ari nk'ibandi ari umukriminali ugiye kukwegera njyewe rero ibi byose biza tubireba umugani wa biza tubireba biza buke buke abantu bakabibona
bakagira ngo ya ni gatabazi ni iki uko niko biza ejo akaza akabwira bariye ba elders bo muri RPF ngo bamubwira ubusa ngo bavuga ubusa akaza abantu bakavuga bakaba nta muntu n'umushora kumucalenjinga mu nama ibyo byose byaraje muri ubu buryo mukabyihorera mukavuga uti ya bibaye kuri gatabazi unbelievable anyways kona kanu nabonye nakana nabonye ndavuga ni byaba byiza ko tukongeye tugasubiramo tukareba naho byaturutse ibya gatabazi Jean-Marie Vianney umva reka nsome ubutumwa bwanyu ahasigaye mugende mujye guhisha amaso nagusuhuje Bahati Agnesi mwese karibu cyane Abraham Mahoro nawe komera mukesha mahoro ndibaza ko ibya Dr. Nitegeka yatweretse wumvise icyo nashaka kubivugaho nindi nawe urabye nuko nabiganire nyine nari gusubira inyuma Agnesi ntabwo nyanga yabo nawe urayumva Gadi uti abanyamuryango ya Daily akadasohoka komera cyane nkuru nziza naho mbanza umutima urakaza neza mutware ndore ko ari wewe usigaye ko kariya Kigali Nebukadinezari Kagame yenda gutwarwa mu ishyamba none wakwiteguye koko se hariya ari byo kwitegura mbanza umutima Barbara Mayanja, good morning to you too, fellow Africans. Nawe, Dunia, you're smart and shot in zero cause the channel. Agnesi ya JP, give you kongera craft igihe niyo yawumunotumwe ndabyanze kabisa. Well, nabyumvise basa naho basipuriyaga basaba ukwezi kwe kuri iyo some kandi na Tshisekedi asa nkaho avuga ati amasezerano bajyanye ntabwo tuyazi cyanze icyo nzi ko president ayishimiye atamupfunyikiye kibiribiri kuko n'ubundi we arakora ingabo ze zirakora hariya muri Congo mukesha comment yanjye iyo uri gitira yangiri kuri gitira mukesha ni yihe yari gise none se barabajyana mu rukiko kubera kwa kwimika umutware cyangwa n'ibindi bashaka kubagerekaho bazabashyiramo ikintu ngo barimo bakora dosiye y'amacakubiri nangiyibagiwe BCBC Luvantima TV karibu cyane nshuti yanjye umwami w'ishyamba Tshisekedi yashimangiye ko amatora azaba byanze bikunze wamwumvise umwami w'ishyamba wowe ndabona ko twari kumwe bien nuko yavuze rwose ati ku kiguzi cyose bizasaba na byose wabyumvise azakubita Kagame vuba hakabise ibyo bintu yabivuze ati ku giciro icyo ari cyo cyose abantu bacu muri no bagomba kubona aya mahirwe yo gutora kimwe n'abandi bose natekereza ko Kagame ari we uzaba best man wa Museveni muri ibirori bya mariage I know nawe wumvise nyine nange impamvu numvise tugomba kubiganira komera mutware w'abakono turagukejo ni odile odile ndakwishimiye cyane nk'ibisanzwe kahonga mukomere mwese bari kuri iseta rya ntabwo ari ibintu bakubitiraho cyangwa n'abantu badandaza umupfumu amagambo ye tuyatesheje agaciro Museveni nta muntu n'umwe umukeneye niba mubeshya abaza umuhungu we niba namuhoza atamukeneye undi umukeneye muri Afurika ninde uze kureba kariya kantu avuga ati jye ndabona ni spiritual leader wo muri Nigeria w'ubwami niwe mwami w'aba Yoruba ni no Yoruba yes nubwa mbere iyishwe abayobozi rivuze muri gereza se Karasira buri gihe yaje mu rukiko ntabivuga iyo babonye Karasira mu rukiko ntabyo babona koko ntabo bafunze ni ukubeshya ni amafaranga Agnesi ni kashe baragira ngo bavuge bati twarabimenye kuko icyo babikorera baravuga bati raporo zanditswe bazabitubaza niba bitubaza tuzabasobanurira iki nibyo barimo akavuga ati twege twarabafunze kawunga ati nagende rabwe
ni we nyira bayanza na makwa yose mu karere kugeza n'ubu tirerutsinda na remwa remwa muntu ngo nta azamuharika kandi Museveni afite umugore wa kabiri enidi kukunda Stena kwazi nayi bamwishyamba gahuruka ari yamabandi ya rwabuje gusha vuba hano ni message ijyanye n'ikiganiro ati niba nabanagatabaza aracyari makuka none se ibyo bateruzi muzi ko birangira mwene wabo bose niba mwe ari he arya ministre cyangwa ambassador Joe Habineza ari he ahetse bihehe niko birangira gatabazi mu musengero naho imana y'abakono byo yari inama y'abakono yari nk'umushibuka uti kayimba ntiyari asanze afunze se azira ngo kwiba ibyo ntabwo nari mbizi ariko nabonye Kigali yenda yarafunguye simbizi nabonye Kigali cyangwa ruswa ahubwo ngo batanga ruswa kugira ngo basure something like that nabonye abanyakigali bagenda bavuga ngo ngo harimo nyine ko bafunzwe bazirangwa ibyaha bakoze ibintu Kevin is watching JP and family blessings. Work always. JP. Thank you, Heaven is watching. Ariko Anyesi, abafunzwe ni benshi ntabwo ari Kayumba gusa. Nuko gusa bari bashaka kugenda basa nawe bademoniza wenyine, uberekane ariko hari accountability hari. Love, ahubwo ugize neza, kuko urumva ashobora kuba ashaka kubyita biriya kandi afite ibindi bintu bidafite aho bihuriye n'ibi. Lavina. Uyu Kayumba nafungiye ku umwongereza wari ufungiwe Nyarugenge has been released yet. Sinzi niba yaragiye yarabaye released na ibinyamakuru byo mu Rwanda banza ikibazo cyanjye kimeze nk'icyo ngicyo igisubizo cyamaze nk'icyo ngicyo navugaga n'abanyacungagereza ngo bafunzwe benshi. Ubu Mariza Munda yari afite ubasha. Uri murambaza aha ngaha uti ubu Mariza Munda urumva yari afite ubasha buruta bwa Kayumba. Iyi toritiresi yabaye Mariza Munda yabura amagereza. Well, sinzi igihe Mariza Munda ya uvuga yabiraga amagereza ariko na madamu we na bose bari abantu nako bari bafite amagereza bari abantu nako bavuga ko badafite power kuko nabwo twabavanaho responsibility na vina abantu bose bakora biriya bintu yaba ari nka ni nk'uko wambwira ngo ese Evode koko afite ubasha nk'ubwa afite ubasha nk'ubwa biri mu Bwongereza Businge Johnson icyo kibazo ni kimwe bose ni bamwe ufite ubasha se ninde utabufite ninde bose wemeye gukoreshwa arakora akava hasi n'abamariza munda nabo niko bameze bose ni uko bimeze rwose bafite power bafite power barazifite yenda zisigiye kuba bagira za initiative ariko powers barazifite ntukavaneho icyaha umuntu bose ukorera shitani muri capacite nkakure ndetse no kubona akomeza kuba promoted kure no kubera ko bamwizera ushobora kubukora ugakora n'amahano bakubwiye Matias Kiago ngo usigaye wararwaye muri aba nanzi ko urwaye ubu ngubu nanzi ko ubu ngubu yarwaye nanzi ntabwo nanzi kuvuga ngo usigaye urwaye sitegeze naso yakongera sukundi kwezi azaba abaye nawe gifobagane kabisa niko simbizi reka turebe na Kagame kandi nafite ibyarimo ntugire ngo azabategereza barabizi ko Mvetra nta kintu na kimwe yubahirije kandi ko nta na kimwe iteze kubahiriza Mvetra imirakorana na EAC bose barabizi utwo duhe bakomeza kongera EAC n'utwiki manque de personnalité ferme ni Agnesi fiacre n'itegeka dola rimwe fra congolais burundi tanzanie shillings ikomeye kuzirusha inshuro nibura 2.5 umva ibyo bita gukomera sinzi ibyo ari byo
Ndeshimiye Kaneva yaramenye ko twebwe abarundi dukunda ukuntu yaba avuga akingira tudakunda ukuntu yaba avuga akingira ikibaba FPR ndabishimye Mr M nanjye urabizi ko nabigizeho ikibazo cyane mvuga ko agomba gutomora kubera ko kubana na shitani ntabwo ntabwo ubundi ugenda uyishimashima Kagame iyo umushimashimye agira ngo uramutinye urakoze cyane kutwunganira Fiacre of course biratanu JDP ni nabyo ntajye mufite muri habi kuruta ahubwo ni nayo mpamvu bizangirika buriya muri Uganda iyo GDP barayifite iri strong Kenya Tanzania la même chose Kenya la même chose mwebwe iwanyu ndetse na muri Congo mu Rwanda GDP yayo fake ntagihari domestic products tuvuga n'izi indabo ntakigenda iri very weak none se JP niyo mbare naraja bari hehu exactement niyo mbare se ntari Kigali ba muri safe houses yabanje kuba inyarutarama niba ari yakiba simbizi nagira ngo niyo mbare niba ari uyoboye leta abantu oya leta bara yari ya Alex Simbihije nizere ko ari wowe washaka kuvuga naho niyo mbare we yari umusirikare mu ngabo za FAB arangije atangira gushaka kujya gufata ubutegetsi ajya gufata na radio na televiziyo ariko biramunanira icyo gihe nticyagiye inkuru nziza yari yagiye no hanze abantu avuga ko Museveni ari wamuhaye ingabo ziza zimuherekeje bageze hariya nyine bakora ikintu cya komando araza asubira ku butegetsi neza cyane buriya niyo mpamvu ubona hari icyo kintu cya royalty mu Burundi ariko bavuga ko Museveni yashubije yahaye ingabo nkuru nziza komando bakamusubiza mu butegetsi niba banyuze mu bice bya Tanzania ibintu nk'ibyo ngibyo bazana bamuherekeje nyine biteguye no kurasana so ngibyo rero ibyo nabyo bavuga ko ari nayo mpamvu perezida uriho ubu ngubu ari bo wa mbere ari ubwo yakimara kubona ubutegetsi amaze kurahira abanza ari bo hantu yagiye bwa mbere muri Uganda leta bara ntabwo yari yaniyo mbara JP ngo Kagame niwe uburayi bwahaye ishyaka cyo kwica abaperezida bose bigumiye kuri za France n'uburayi bose hamwe na Gisegeti ngo bagomba kuyica kandi Kagame niwe rwiyemezamirimo w'icyo kiraka umva biramutse icyo kiraka cyarabaye Kagame akaba yaragifashe urabizi ko bitantangaza Kaga ariko yagiye muri anniversaire ya Nefi Muhozi yes you can say that ukuntu uri kubivuga birasa neza pe ukuntu uri kwerekana ko abasirikare b'Urundi bazahindura ingofero ndabona intambara yarangiye bazayihindura vuba cyane vuba M23 yasoresha Bunagana unikahonga RPF se ntiyasoreshaga i Murindi rega ingeso mbi zishyira mwene zapfuye n'ubwishyano abagande badukanye mbona bitazabavamo Agnes ati uri kahonga Agnes iyo ati hari abo bakiriho adafite icyo azabwira hari abana sukoi 25 yariye adafite uko azasobanura abavandimwe babone byinshi kahonga ese abanihugukiyemo ushobora kumbwira umubare wa FDLR Kagame n'abicanyi bahora bakangisha commander in chief wayo n'indi bakambitse yemo na FDLR abahutu bose ari opponents na ko egara abahutu bose na opponents ndi umunyarwanda werekahonga hanyuma ndi umunyarwanda aravuga ati uramutse utese musangira ngendo bwake niho ndabona amasaha yahindutse ndi umunyarwanda sinzi ko yahindutse ariko zigiye guhinduka mu by'ukuri nzayankora hakiri kabigize neza kubivuga n'ejo ahubwo nshobora gutangira kare kubera impamvu nari nababwiye ko hari ukuntu bizagenda bihinduka bukeye bukiyago nzayabacu nzabifatisha amaboko abiri cyane rwose duniya ayo mazi unywa ayo big thermos well ntabwo ari akanya gatoya aranashize nayatangiye kare natangiye kare bahati tuko pamoja batoto wa Afrika iko nini na weye Afrikano
Tuko pamoja. Tuko pamoja kabisa. Mahoro nyene nyinshi JP kenshi nakubwiye ko M7 yigiranye nyinshi nange. Kajandi kamaza katsumuriro mu gutera Kongo. Urabihakana. Sizongera kubihakana ndakubwira ko azakura ingabo ze muri Kongo bigoranye cyane. Ah ha, reka nkubwire. Simbizi katurebe Chantal. Mahoro mahoro. Komera cyane. Mutangirane na like nje ntinze kabisa yego dis tangirane like kandi namwe bandi basigaye nyabuna mwizigira ingume kubita igishenzi cy'igisambo ndabona kubwira wa musirikare wa Kagame kurabaza ngo yigize iki ni manga ya Yesu I know birababaje cyane rwegura birababaje ikibazo ni uko banabyemera bakagira Imana Manga ya Yesu. Zise zigenda zibura zose. Yes, dunia. Yumva ko zamukima ku buryo nta wamwegera zapfa bure nk'abandi bose uti wowe Mobutu, Saddam, Kadhafi, etc. Yeah, I know. Naho Napoleon ngiruka ati ninda nini yabajyanye yo reka abasuzugure Amis ko ikibuga nduzi ari wenyine rubanda iraza cyangwa ntiribuze sikogenda bakubita bakagira imana we minister ni nka mayibobo bahati niwe utansi itekereza hanyuma rwigura komeza avuga atarakomeye Kagame cyane umugabo uhanganye n'Imana JP reka turebe ahanganye nawe ubu ngubu ariko buriya agiye kuba nka Herode ubuze nka kaga ngo ni iki baproteja uvuga mu ndege harimo iki harya ni iki navugaga ngo kuri Kagame ese pakari agashenzi kankoze ibyo gakora abandi kankoze ibyo bakora abandi ni agaterushi ruryoshye ya nibaza ni nacyo gikwiriye kujya abantu bamutinyuke Kagame ageze mu rwego avuga nk'Imana ry'abantu bibwiraga umwami babwira umwami Herode si ibyo navugaga mu kanya ni Mateo Teobarwa Gakwaya Teobari Gakwaya ibisa n'ibisanzwe kuri Kagame na minisitiri bari kwaka karanyishe pe kararenze urakoze abo kamaze igihe Chantal ese kaga yabajya gushaka iki ko we imyaka 40 atazayigeza ari kumwe na Nyiramongi bataracana inyuma cyangwa se gucana inyuma ni ukwiye mariage rero yamara iki gihe bakongera bagakora vows zindi nshyashya Matias nakoze yamaze ariko uri kunywera mu runtu runini turaje tukwita umuhutu kweri gusa uracyari umutware w'abakora nanjye umutware w'abanda uri umutware w'abanda wumvise wa wundi w'Uburundi nashyizeho mbese uzamushake aho gutumye numva nyishaka nuko amazi yanjye igiye kurangira bana yatangiye kare mutware chief Okiago nawe ni ukujya wongeraho chief Kiago komeza ubutwari wanjye uko abakono bazima kubera ubushake bw'umuntu umwe gusa Teobari narabyanze niyo mpamvu buriya wabonye nahise mfata iya mbere ntabwo nshobora kwemera yuko abakono baba ibifo bagane bose Kagame akavuga ati narabazimije bose habuze n'umwe wo kuvuga ntabwo ndiho ndabona ko nshobora kuzabona nzakora ikiganiro mu by'ukuri nzagikora kuko mu byo twe twagiye dutekereza ko ibintu biri ari toto tugomba kubiha uburemere Kagame yabihaye maze hasigaye ahubwo duhangane nawe yo ka Chantal ahubwo se umuntu bakubise na docteur wamwerekanye baba bari he ko bawuri birenge kimwe muri ibyo ni exactement ega n'ubu ni ikibazo abafunzwe n'icyo bazira ese JP kuki ntumvise wibaza impamvu Kaga yavuze ngo gatabaze ese ni umukono nuko nabivuzeho mbere ariko umvise ukuntu yanabivuze gatabaze ese nawe ni umukono
mukono ngo ni igisambo ngo si umukono ngo ni igisambo kuki se yumva gatabata umukono nika adafite abakono bafite barangiza ngo nta muko kandi bivuzwe na perezida w'igihugu ahubwo numva ko yazi nawe arayazi arabeshya ibindi byose ni ikinyoma ihora ihoze buriya wowe ntubona ko gatabaza zira ko ari umuhutu urirwa ubyibazaho hariya hantu ariho yegera Kagame uravuga ko azira ko ari umuhutu nabwo ari impamvu gusa njye nta mpuhwe namugirira yakagombye kumenya uwo ari we ajya mu bajuju atari umujuji yorihoze ntabwo nzi ko ari icyo azira pe mbaza umutima uti Kagame yari kujya kwa Museveni kandi Museveni asigaye agendera mu isanduka ngo ni imodoka kubera gutinya kaga ko yo mugandagura asigendera mu isanduka abo ni mbanze imfura nawe Chantal aravuga ati igihe ribaza ikintu abantu bose babafunga ese ibyo barya badakora sibyo byakuba ku Rwanda bigahabwa n'abandi babujijwe gukora kandi ari bazima ni Chantal Charité la Charité aravuga no arasubiza Chantal la Charité la Vena no nta responsabilite namukuyeho kuko byonyine no kwemera gukorera inkotanyi igihe mu maso yanjye ni umunyabyaha walayi uti Mariza Munda ni umunyabyaha duble kuko yicisha bene wawe oke ibyo rero byo ndabishimye kuko bubasha bashobora kuba badafite za initiative bikora ubwaje ariko bara egizekita n'aba egizekita bariya rero tugomba kuzajya tutaba egizonera ni kimwe n'abandi bose yesu ushobora kuvuga uti se Munyiza ashobora kuba afite power nyinshi cyane kuri bariya ariko nabo barazifite zo mu rwego rwabo of course cyangwa bakajya bamugarura ku mugana wa pasiteri turangije ikiganiro ku iteme kaga munsi ya pingoma zavuga ku isi hose ese ubu iyo bamwica bakamusara batamugize gutya ni ibicucu rwose kandi barangiza bakamubuza bazi ko mu mutwe we ari muzima bumvaga se ko atazavuga uko byamugendekeye ubwenge buragwinshi ngo bwari bwizeye butamenywa na bose uzamushakira amakuru aho wa mugabo witwa Rajab wo mu Rwanda aherereye yaba akiri i Kigali ko atakivugwa ntabwo nzi ko ari i Kigali njyewe sinzi ko ari hari bagiye vugwa Tanzania cyane kuruta so ariko nibaza ko bavuga ko yagarutse za Kigali ariko mu by'ukuri twabiperereza ariko ntabwo nzi ko bifite akamaro kanini cyane ariko ayo makuru abatwumvise nayo bazayaduha uzi ko bigeze banavuga ngo yatwiriye za Rugombashi ariko ntabwo ari naho Chantal akomeza avuga ati nanjye ntegereje igihe kaga zapfa nsabye Imana ngo azambanzirize nireberaho inkuba ikubita nta mvura itagwa ukuntu igwa cyane ukuntu abantu bazatira imyenda yo kwambara ngo badefire imihanda yose yuzuye impundu yo muri Chantal nibyo stand for your rights uzi ko heruka kera uti nsomye utuzi iwacu burakeye gusa tuburanyeho nibyo rwose nanjye ngiye kubivuga urugiye cyerongize intwari Kagame agiye kubona ko ntagiye adashoboka agiye kurwana iya nyuma Muranga merci beaucoup nibyo turaburanyeho ubwo tuzashaka ni nk'umunsi w'ejo bundi n'ejo cyangwa bibaye ngombwa amasaha nimugoroba ushobora kuboneka burakeye ndishimye ko nsanze mwahangaha my friends Chantal class bari kubongerera manda bari kubaha uburyo bari kubaha uburyo bwo kwiba no kwica no kurongora
no kurogwa tugo ejo Kongo izaba ifite twana tw'amahanga aho kurongora mahanga yose cyakora ibyo ni ukuri ariko n'abasanze ari benshi cyane amoko ni menshi cyane mbanze umutima urya pasteur yari ku iteme namukunze cyane natabita nibyo nibyo rwose ubutumwa bwawe nzabugezayo Bombo Chocolate Original kubirukana ku mpaka Congo ni ifunga impaka wa Bukavu Goma ziriya majerwa zigafunga dore ko hanyuzwamo ibyangiza Congo well Bombo ibyo byose biri mu nzira bizagera cyane kandi ariko bizaba hagiye kuba gatendo n'ubwa mbere ndeshimiye avuga tomoye gye nabonaga rya ahuhaho nkibaza impamvu atabasho ufwa Chantal ubyo ngibyo nanjye nayimaze iminsi ngibaza ariko nakunze uburyo yavuze pe Tiago cyo nakoze ugashyiramo ka video k'ababanda b'i Burundi narayirebye atari live gusa hari n'umuntu muri comment ngo mu Rwanda ngo babitaga ibibanda sibyo nababanda kandi nabo batangaga abagabe kazi na bwiza bwa mashira yavaga mu bwoko bwanje kababanda ubwo yes nukuri niko Jerome azibiha kubwira Valensi ateriko JP ngere ya Kagame yamahamuye sana kuko satani zigize gusa nibyo Valensi Bombo aterega bihaye Imana niyo batanze bo kibimana wambwira gute kaga yahindura amategeko yashyizeho n'Imana yewe nakaga kweri ishyano biragwira nakaga kweri ishyano biragwira Rajabu TZ bara mwirukanye bari Rwanda Chantal uti bakubitiza mbwa n'indege bazihaye mwanya hagije ndetse barambuye gusa ntibazajye kurasa mu Rwanda mbega ikindega ariko nta kuntu umuntu yagutera warangiza ukajya muri mu guciririka aho ugomba kumushyira nta soni I know nawe urayishubije hanyuma nibwo Kagame yapfa ngo nubwo Kagame yapfa okay washaka kuvuga ngo nubwo ariko wanditse nawe wanditse ngo nibwo umuzimu we uzankanga ni Valensi uwo nguwo kagasanduka Museveni yarimo agenderamo ntako nabonye uzakanyerereza cyangwa ni kare abantu bari ba spiritual leader bamuhaye bo muri Yoruba muri ya Kagame JP nkubwije ukuri urupfu rwa Kagame ruzava muri Congo mu gihe cyihuse mu bihe cyangwa igihe gusa my friend iyi niyo message yanyuma nsomye mureke dusezeraneho tuzongere ejo asubuhi ejo ku manywa na ejo nimugoroba murara haryana bandi mu gitondo cyiza akazi keza nanjye ejo na makarito reka nze dutandukane tuzasubira mwakoze kubana nanjye ejo rero ku bintu by'ejo kuri gahunda hariho umurevera pasteri bagiye kwiba basinzirije nzamubabwiraho uburyo bamwibye ndetse nzababwira tuzaba tunaganira no kuri biriya bya sekirite mu karere nabwo izo zizaba ari inkuru nyamukuru mu kiganiro nako cyacu cy'ejo mwakoze mwese rero ari Alpha nshimiye komera nawe kandi Shaka Paul uti shitani iri mu kiriya gihugu irakora akantu gusa biboneka ko ari ubukunguzi bwa nyuma nibyo bakwica abaturage babiri b'u Rwanda uvuye muri Congo ukambuka amahoro rwose Congo nikubite izo mventura zicwe zitaragatuka kuko nazo zica zitababarira kandi amatora bazayavangavanga bayacange nibyo bashaka Bye my friends, mwakoze cyane na hejo turi kumwe inkoko niyo ngoma. Mwakoze cyane kubana nanjye. Ciao.